rero rero tunayikomereza kuri iyo match amikari Lyon Sport izakina match amikari kuri uyu wa gatandatu saa 12 kuri stade ya Kigali Nyamirambo nabonye nibiciro babikize hanze abari umutangire mu yateguri match irakomeye cyane ntabwo yoroshye kubera ko muzahura ni ekipe ifite abakinnyi baremereye ibiciro nanga ifoste ibiciro ciro ko biteye ibiciro nabonye amafaranga arya harusanye na amafaranga ibihumbi bitatu urumva hanyuma nabonye ibihumbi bitanu mbona ibihumbi icumi ndetse na makumyabiri nyirango niba mbyibutse neza no kunguka ibiciro bya Rayon Sport bihagaze ubwo bivuze ngo abareti kya makeya na amafaranga ibihumbi bitatu abari umutangira mushaka itike ni kuwa gatandatu ni abari icyo bari kwibaza musaka marara aba yamanutse itike ni ibihumbi bitatu bitanu icumi ndetse na makumyabiri bitatu harya hasanzwe hahandi hasakaye ni ibihumbi bitanu hanyuma ibihumbi icumi ni VIP au mumane za VVIP VVIP ni ibihumbi makumyabiri Rayon Sport ikazakina n'ikipe ya Polisi abareyo barayuzura barayuzura sakamara turaje bigere mu kwitara match iri kwitara saa 12 kwa gatandatu hanyuma bamwe mu bakinyi numva Hitimana bazi na Foste mfite squad yose zaza ikipe ya Polisi ya Polisi mu bakinyi bagomba kuza barimo uwo bita Job Ochieng uwo bita Rubeng Juma Boniface Munyasa Haron Shakava muramuzi cyane Kelvin Uma Soita Solinchu David Ouna Yusuf Mainge Daniel Msawa Msamali David Simiyu ndetse na Musa Mohamed uwo numukinnyi abandi barimo uwo bita Cornelius Lusaka Patilahi Otoma Duke Obuya Chazi Oma Les Yetieno Franka Francis Kahata Nyambula David Oti David Okoti Kahata wanyuze muri Simba Kahata wanyuze muri Simba Zago Elvin Mangweni Eric Kipriuli Johnny Ndirangu Elvis Rupia Clinton Kinanga David Oluchi ndetse na Baraka Badi urumva Clinton Miheso aha Miheso muhungu wa warimo bakinyi bo kwitondera Musa Mohamed kapteni kipe nasionari Francis Kata Nyambuli kipe nasionari Nyambura Clifton Miheso Mungu Hitimana Kurode Patila Omoto David Okoti David Owino Messi niko bamwita Haruna Shakava Nashare Ouna abo nibo bakinyi baremereye azwi bakinyi kipe gyo Shakava nawe kineye guruma yige kinene cyane yagwe maye yitwaraga neza aba Jacques abo bose barahari na abagomba gukina n'ikipe Rayon Sport kuri wa gatandatu saa 12 kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Iki abantu bayibona. Iki ni gikomeye tike ngiye kuri cyo. Ahatanye nande. Ikintu gikomeye. Ubwo baramurika abakinnyi babo hari. Aba ariyo nimuze kuri buryo bamurika abakinnyi babo. Sa rowe nabambirize. Ah ndavuga nuza. Polisi. Polisi. Wende kuvuga. Eh. Bose yaravuga ka Francis Kahata Nyambura. Eh. Arabacanamo nabandi. Arabacanamo nabandi. Ni 10 nubundi cyangwa akaba yaca ku ruhande. Eh. Cyaga cha ku ruhande. Ismail Musa Kamara wa Rayon Sport azaba hari. Uyu ni umunsi wa kabiri ya Ramadan Kabwiri. Namusabye umwanya hano. Yego. Aha. Bamu umwanya kini mate mu. Zamuka kuri kabiri. Kuri kabiri Didier amaze kugaragaza yuko uyu mwanya ruwe. Yakenye match nziza ya Rutsiro. Yagiye masimbuye kuri Vipers atera santere nyinshi nziza zibuti za Fesi uko bigaragara Didier ashobora kuzakina ni njene nawe nari ndiho mbere ya sezo anta kitubwira ngo Felice ku defender ya defender cyangwa umukinnyi wataka Didier mwara mwara n'umuhanga pe tera mu tagerayo gatatu muvandimwe garagaza yuko wasigariye muri Rayon Sport kuri ko igeganije uru wabeye nikuruyenze uko kirage imyitozo irabera kurenze nabwo iri bubere mu nzu imirimo ishobora kuba yaratangiye abafana bari mu byumve imyitozo irabera kuruyenze axe centrale inshuti yanjye muvandimwe w'ibyo yakora byose abimenye ni bench woma ni ukujya cyukine gani juru uri hari igiye muri axe centrale bimeze bite Samuel araza kuba yambaye igitambaro arakirana na mitima Hirwa Dodie ntabwo aramera neza gasongo nawe nibwo Dodie se nari tayari ahubwo iyi match akwiye kuyikina cyangwa ibibazo nawe ako Dodie nawe ibibazo sima
nubwo agifite mutwe tubaza gutandukana afite ritije namushyira mu ntare yatanze kirego kandi koko ya namushyira mu ushaka ikise oya none se umuntu utazakinisha muri champion uri gutegura match ya police mitima na ndize samuye ndize samuye niyo ngiyo hagati mu kibuga ni babandi osaruwe orise mbirizi nange ubunumiza bango ni mbirizi nande kwa Felix nabo ngabo kumbira ngo masa umugerageze iyi ni match yo gutsinda ni 11 babaza bagomba gukina ahubwo nagerageza master osaruwe akajya ku ruhande dafaye match ya rutsiro atakaza gimipiro osaruwe osaruwe banze ndebe master yose yabuze nanagara mu kibugurano imbere onana ntanyeganyezwa uramenye onana ni sawacha poro were shize wabwiye hari ingingo yuko utaramera neza utaragira fitness kuri Vipers gukirijine n'itanu nizere ko muri iyo uri gukora individual ukwiye kubanzamo kuri bene wanyu ukagirana nabo uhande rumwe urundi onana icyenda kamera ntago namanzamo azasimbuye Traore yebwe ku rugendo rwo muri marathon n'ubwo ubwo ubwo kuri attack ni Traore Traore Boubacar 11 bamurera bo ngabo nibo bagomba kugigirana n'ikipe ya police ya Kenya Kenya ikomeye ubwo ni ugukinisha abakinnyi gutegura police nyine mu Rwanda gutegura match ya police eh gutegura match ya police aba bahaji wote azaza nawe ndo basimbura uhaji ni umuhanga uhaji na wabwiye guhabwa umwanya muri ya match bakamureba Niba Paul were wenda taragire fitness zaje bazamukubita 63 63 haja itere kona nabonye ari mubi haji numuhanga haji ni sawa nawe bakene kumure cyane none sa se niyo batamwe iminota twa kumubona abana namababa so ngo bivuze ngo rero abariyo ni batangire bigurira itike n'ubundi barakanda kanyenyeri muri bwa buryo bwawe basanzwe babikora ariko Adolphe imvure yiza kino rya Adolphe aratangira umunsi arahari eh ahubwo burana nge nakoresha Adolphe kuko ariyo nza nagiye gukoresha match nakoresha match ya police ariko se nakoresha ariko ze kabuyi wabara muguri iki kabuyi wabara muguri iki ni kabuyi nka mukiri nabare bakene kumubona ni match ya gishuti byihorere kabuyi from young arese wakinisha Adolphe akoze imyitozo ibiri gusa amupima ane buhoro buhoraza ntabwo ari byo bose iyi match za ni boya wakinisha kabuyi ukareba niba ari tayari waza mukisha kuri police kubera kamani we nta mwanya zo njya kubona ko namubonye aracyafite byinshi byo kwiga kabuyi rero kubwo wamuguze terekamo ariko si mwemera ubundi ari ku rwego rwa Adolphe kabuyi yanga umuntu yaba yaragiye muri squad ya yanga ariko aranganya na Adolphe nose Adolphe niyo yafatiye ikipe y'igihugu nawe yafatiye rero n'ikipe y'igihugu none se n'inzu zica zo bose ni bari bazi kabuyi keze nadupfu ariko umunyezamu uvuye muri club adakina keretse nahura mahanga nahura na bakata nyambura bakamutwika amashoti tukanari kuyakuramo tuzemera umunyezamu wa Sigali yaranyemeje uri umunyakenya uri umunyakenya mu mikino ya gicuti yakinyera panguru ariko asanga na Fiac no ameze neza za mu rwego ubwo rero na Kabuyi akeneye guhabwa imacho kugira ngo turebe eh we ntacyo wabara mukuri yadake